Murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika ku bw'impanuro muduhaye nk'urubyiruko rw'abakorerabushake, tubijeje ko tugiye gushyira mu bikorwa. Turi intore zizi gutumika. Nk'uko mubitwemereye rero, tugeze mu mwanya mwiza wo kwakira ibitekerezo n'ibibazo by'urubyiruko. Baravuga mu Kinyarwanda ngo ujya gutera uburezi arabwibanza. Reka nkoreshe uyu mwanya nanjye mubyaze umusaruro, nkubaze ibibazo bibiri. Ngerageze. Yego. Mikorofone iravuga, sinumve ne. Yego. Murakoze cyane. Ikibazo cya mbere nifuza kukubaza, nk'urubyiruko rw'abakorerabushake dukora ibikorwa bitandukanye, ariko se mu iterambere ry'igihugu turebye aho igihugu kigana, ni hehe mwifuza ko twashyira imbaraga nyinshi cyane nk'urubyiruko? Aho mwashyira imbaraga cyane cyane, aho bihera ku musingi wabyo, ni mwebwe ubwanyu kwiyubaka buri umwe. Kwiyubaka mukomeza kugira ubushake. Ubushake gusa ntibuhagije. Ushobora kugira ubushake ariko udashoboye kugira ibyo ukora. Ndashaka rero ngo wiyubake. N'igihe wageze ubushake bwo kugira icyo ukora, ushobore kugikora. Sibyo? Abenshi muri hano bagomba kuba bari mu mashuri cyangwa barayarangije cyangwa bafite ibindi bakora. Ariko kwiyubaka no kumenya, nk'uko nabivuze kare, ntabwo ari ibyo mu mashuri gusa. N'ubuzima ubwabwo ubayemo buguha inyigisho. Niba uva mu muryango wenda utameze neza, ukennye mu cyaro kure iyo ngiyo, ibyo bifite uko bigukoraho, ndetse bigatuma ukwiriye gutekereza utavuga utari kuki ari igihe, kuki ari twe, kuki ari jye n'umuryango wanjye cyangwa n'abaturanyi tumeze gutya, twakora iki? Iyo mibereho rero ituma utekereza, ituma ubaza, ituma wibaza, ituma ushakisha cyatuma uva muri iyo mibereho wumva ikubangamiye, wumva atari myiza cyangwa ibangamiye abandi. Ibyo rero bishoboka ari uko ukora uburyo bwo kwiyubaka igihe cyose. Intambwe ya kabiri, nabivuze nabyo, nta muntu umwe uba kamara. Ni ukuvuga ngo rero wowe nanjye n'undi, buri wese iyo yibaza ibyo byo kwiyubaka, yo gukemura ikibazo kitureba, iyo dushyize imbaraga zacu hamwe tugakorana, twubaka byinshi. Twubaka ubumwe, twubaka n'ubushobozi. Duheraho rero. Murakoze cyane. Ikindi kibazo cya kabiri mfite. Mwageze mu myaka nk'iyacu mu rubyiruko, turifuza mudusangize mu gihe cyanyu, igihe mwari urubyiruko, umuco wo gukorera bushake wari ufite ishusho imeze ite, tubonereho no kugereranya n'iki gihe. Urakoze cyane. Icyo kirakomeye, icyo kibazo kirakomeye. Nabaye muto nkawe. Ariko nkamwe bivuze, igihe nabaga mfite imyaka icumi, kampere kuri cumi n'itanu, hari n'abandi wenda baba bafite cumi n'itanu hano cyangwa bataje hano, njye muri icyo gihe mu by'ukuri nabaga mfite cumi n'umunani, ntabwo yabaga cumi n'itanu.
icyo nshaka kuvuga nuko ibyo nabandi byo twanyizemo yaduhaga nta guteta nta mwanya nabandi ndabizi ko nta guteta nta n'impamvu yo guteta kudateta rero byatumaga utekereza tariko kuki cyangwa ejo azaba hameze hate kuki ari igihe bibaho gutya ese umuntu yabivamo gute ntibigarukiraho ukishakamo uruhare rwawe ubundi nyine uri umwana ibintu byose birakurenze nibyo n'abakuru birabarenga nkanswe ariko ntibikubuza gushakisha uruhare rwawe cyangwa impamvu cyangwa kwibaza icyakorwa niko rero mu rubyiruko rwacu nicyo nabasaba urubyiruko kuba urubyiruko imyaka yanyu y'ubuto ntimuyipfusha ubusa ntimuzayipfusha ubusa ntimuzatete cyane guteta ni byiza bigushobokeye wateta ariko nabyo wajya ubiha igihe cyabyo ukagira igihe cyo guteta ukagira igihe cyo kuvuga ngo ariko kanitonda ubungubu ejo sinzi uko byamera cyangwa nitegure guhangana n'ibizaza ejo nicyo niyo somo numva navana no mu kibazo wabajije nuko nagisubiza niyo wakura uri mu buzima bwiza ubuzima bwiza ni ubuhe ariko bwiza ntabwo ari tombora n'uwatomboye bimwe bagura amatike ya tombora ukabona amafaranga menshi udakuze mu mutwe araguhitana ukiyafite cyangwa agira atya akarigita akabura sibyo iteka umuntu uko yiyubaka ni ngombwa no guteta rero biri hagati aho natomboye mfite ibintu hafi byose nagira isaha yo guteta nkagira n'isaha yo kurinda ibyo natomboye kugira ngo bikomeze bingoboke igihe mbishakiye ariko noneho bibe no kugoboka n'abandi urakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika mubitwemereye twaha amahirwe urubyiruko ruteraniye muri iki cyumba nabo bakagira ibitekerezo cyangwa ibyifuzo batanga nk'urubyiruko murakoze cyane nk'urubyiruko rero turaza gufata ibitekerezo bitatu turafata mu mpande zitandukanye muri iki cyumba ufite igitekerezo aramanika akaboko tubonereho no gusaba abari muri protokole kwegera urubyiruko bakaza kubegereza indangururamajwi urubyiruko bagenzi banjye mbibutse ko mu rwego rwo gukoresha igihe neza turasabwa guhaguruka ukivuga n'aho waturutse ukarasa ku ntego kugira ngo na mugenzi wawe aze kubona umwanya murakoze cyane abafite ibitekerezo abantu bafite indangururamajwi badufashe begere urubyiruko ariko niba nta nabyo nta kibazo murakoze cyane nyakubahwa perezida perezida wacu dukunda perezida wacu bwite ari he ari hariya muri 108 yego komeza amazina yanjye nitwa Kitegetse Veniste nkaba ndi umukorerabushake waturutse mu karere ka Nyarugenge umujyi wa Kigali nyakubahwa perezida wacu twagira tukumenyeshe ko uyu munsi
umukorerabushake wese yishimye kuko yahuye na Roro Modowe uyu munsi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abantu benshi bazaga imbaraga zidupushinga zigatuma dukora ibikorwa by'ubukorerabushake mu byo dukora umunsi kundi. Hari muri COVID abantu baba bari abana nicyo kibamara ubwoba. Ubwo cyabutumaze ni uko uri umutoza w'ikirenga, ibyo dukora byose niho tubireberaho. Nyakubahwa Perezida. Nyakubahwa Perezida, urubyiruko rw'u Rwanda, abakorerabushake b'u Rwanda ntawabahiga ku isi hose. Impamvu ntawabahiga ku isi hose ni uko dufite ibanga tugendana aho tugiye hose. Iryo banga ntarindi ni umutoza w'ikirenga tubarusha. Urakoze cyane, urakoze cyane. Nari mfite icyifuzo nk'uko wadutoje Nyakubahwa Perezida, wadutoje kutagira ibibazo. Nanjye nifuje gutanga igitekerezo gifasha kubaka igihugu cyacu no gukomeza umuco w'ubukorerabushake mu rubyiruko rw'u Rwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abajene urubyiruko abakorerabushake hari abarangiza kwiga. Bamara kurangiza kwiga hari icyo bita imenyereza mwuga, professional internship cyangwa se internship isanzwe. Turifuza ko iki gitekerezo ngiye gutanga mutoza w'ikirenga nuramuka ugihaye umugisha, ndabizi neza ko mu gihugu hose cyata kiba applicable. Ntabwo nzabiha umugisha gusa, nzabikurikirana menye ko. Urakoze cyane. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nzabisaba abagomba kubigeramo uruhare, bashobora kubigeramo uruhare, hanyuma turebe ko abantu ba muri mu ishoramari ritandukanye riri mu Rwanda, abantu baha amahirwe urubyiruko rukajyamo. Icyo gitekerezo turifuza yuko byibuze ikigo cyigenga cyangwa ikigo cya Leta, inzego zose za Leta byibuze bakwiha intego yuko bajya bahimenyereza mwuga abakorerabushake mu gihe barangiza amasomo. Nibyo rwose soza. Urakoze cyane. Soza Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abakorerabushake twese twahisemo kuba timu PK. Uturi imbere tukuri inyuma. Urakoze cyane. Reka twaje. Arakoze cyane mugenzi wacu. Reka twakire n'ikindi gitekerezo. Reka dufate hariya. Yego. Uragerageza rase ku ntego. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, dutewe ishema n'isheja no kuba turi kumwe nawe kwizihiza imyaka 10 tubaye abakorerabushake. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Uwase Yvette, nkaba ndi umukorerabushake mu Karere ka Gasabo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abakorerabushake muri rusange twagiye dukorwa ibikorwa byinshi bitandukanye muri iyi myaka itambutse, kandi dufite n'ibindi bikorwa byinshi muri iyi myaka yindi iri imbere kugira ngo dukomeze dusigasire umuco wacu w'ubukorerabushake. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, muri ibi bikorwa byacu dukora by'ubukorerabushake ku munsi tugiye dufite imbogamizi. Hari imbogamizi dufite y'ababyeyi bamwe na bamwe batarumva umuco w'ubukorerabushake, tukaba tubasaba kugira ngo mudufashe gukora ubukangurambaga b'ababyeyi bifuza babona yuko gukora ubukorerabushake ari uguta umwanya, kuko tudahembwa, kuko tutabona amafaranga bifuza, ariko ugasanga ko babibona nabi. Turabasaba ko mwadufasha kugira ngo ubukangurambaga bugere ku babyeyi aho hirya mu kagari tujyanemo. Nubu aha ngaha aho tuvugira bagomba kuba badukurikira baratwumva. Ubwo bakumvise rwose. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turagushimiye kandi twifuje yuko ababyeyi nidufatanya n'abakorerabushake twese tuzakora kuri gahunda ya tujyanemo ku bukorerabushake. Murakoze cyane. Twakwakira no muri kiriya gihande ufite mikoro yadufasha akajya. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Umugwaneza Diane, ni umukorerabushake mu ntara y'Iburasirazuba. Tunejejwe n'agaciro muduha. Ubusanzwe Youth Volunteers dukora ibikorwa by'imirimo y'amaboko, ubukangurambaga ndetse na crime prevention. Twabasabaga Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko ubukorerabushake ibikorwa dukora byakwaguka
bikaba profession volunteerism. Nukuvuga abantu bakajya bakora ibikorwa by'ubukorerabushake bitewe n'ubumenyi bafite. Urugero abaganga bagatanga bagakora ibyo bikorwa by'ubukorerabushake bitewe n'ubumenyi bafite, ba agronome bagafasha abaturage bitewe n'ubumenyi bafite, engineers n'abandi bose. Nibyo, nibyo rwose. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nibyo. Ni nayo mpamvu navugaga ko n'abakorerabushake n'abandi bataragera kuri urwo rwego bakwiye kuba biyubaka kugera kuri urwo rwego. Ibyo nibyo. Murakoze cyane, mutwemere twakwakira ibindi bibazo. Ok, rakoze cyane. Habaye hari undi ufite inyunganizi cyangwa igitekerezo? Rubyiruko mugerageze dukorere kuri discipline. Ntabwo twese twavugira rimwe kandi uri buvuge mwumve ko atuvugiye twese. Reka dufate undi muntu hano hasi. Ego. Ahangaha. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Amazina yanjye nitwa Ntawuruhunga Abdul. Nkaba ndi umukorerabushake waturutse mu karere ka Ngororero. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, natwe turishimira uyu mwanya muduhaye. Nk'akarere ka Ngororero ndifuza kubasangiza natwe bimwe mu bikorwa dukora, ntabwo bigarukira I Kigali gusa ahubwo no mu turere tw'icyaro abavolonteri turiyo. Umwaka ushize mu kwezi kwa gatanu twagize ikibazo cy'ibiza by'imvura yaguye ari nyinshi idutwara ubuzima bw'abantu, idusenyera n'inzu, ariko nk'uko mwabivuze ko tudakwiriye kugira ubwoba mu gukora igikwiye, twarahagurutse dufasha inzego z'ibanze dukorana, dufasha abaturage aho twubakiye imiryango ine inzu zo kubamo, yamarira bari bafite ibyabo byagiye, uyu munsi barishima ko twabafashije kubona aho gutura. Ngira ngo murakoze cyane. Si ibyo gusa, ahubwo tunafasha mu gukorana n'inzego z'ibanze kugira ngo dukangure abaturage bature ahantu heza bave mu manegeka. Ibyo ni ibikorwa dukora kandi twishimira uyu munsi. Icya kabiri, akarere kacu gafite ikibazo cy'igwingira mwana gikomojeho. Natwe twaravuze ngo tugomba gutanga umusanzu wacu kugira ngo dufashe bano barumuna bacu kugabanya igwingira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twubatse imirima y'igikoni. Urubyiruko rw'abakorerabushake mu karere ka Ngororero ndetse n'ahandi mu gihugu, dufite amaboko, twubatse imirima y'imboga kugira ngo aba bana babone imboga, kandi turabizeza ko tuzabikomeza. Mu mibare, umwaka ushize byagaragaje ko igwingira mu karere ka Ngororero twari kuri 55, uyu munsi turi kuri 27. Murumva ko uruhare rwacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika rugaragara, kandi turabizeza ko tuzabikomeza kugeza tugize abana badafite igwingira. Murakoze. Ni byiza cyane. Twafata no mu ruhande umuntu umwe. Umuntu ufite indangururamajwi yakwegera urubyiruko. Murakoze Perezida wa Repubulika. Amazina yanjye ni Uwanyirigira Delphine, nkaba ndi umukorerabushake mu karere ka Kicukiro. Ndahera ku kiganiro cyiza muduhaye, nubwo mwatubwiye ngo ntidutete, uyu munsi turabashimira ko mwadutetesheje. Nk'urubyiruko rw'abakorerabushake twifuje kenshi guhura namwe uyu munsi. Ni umunsi w'amateka, ni umunsi w'ibyishimo kuri twe, turabashimiye. Mfashe uyu mwanya ngo nongere mbashimire by'umwihariko. Hari ikibazo nagize mu myaka yashize, ariko sinavuga ngo ni mu myaka yashize ko abayobozi babanjirije ubuyobozi bwanyu Perezida wa Repubulika, aho bayoboye igihugu nabi bakigeza mu macakubiri. Ubu kuba mpagaze hano aho mpagaze kugera aho muri nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ntekereza ko nta metero 20 zirimo. Ariko ababyeyi banjye bakuze ari abaturanyi b'u Rwanda, aho ubuyobozi bubi bwavuga ko
abantu baturuka ahahoze ari Cyangugu muri Rusizi na Nyamasheke ari abaturanyi b'u Rwanda. Uyu munsi muri iki cyumba tukirimo turi benshi kuko hari abavuye Rusizi na Nyamasheke. Turabigushimira Perezida wa Repubulika. Ni amateka yacu kuko twibajije n'impamvu habaye Jenoside kandi batari Abanyarwanda bari abaturanyi b'u Rwanda ari inshuti z'u Rwanda. None uyu munsi turi hano tukureba twishimye, ni ukuri njye ni ugushima. Tuzasigasira ibyo mwagezeho, ntabwo urubyiruko ruraha n'urundi rugenzi rwacu rutaraha tuzigera tugambanira igihugu. Dufitanye igihango gikomeye rwose, turabashimiye kandi dufitanye igihango gikomeye. Dusonge mbere kuri gahunda, turi kumwe. Urakoze cyane. Reka twegere na hariya haruguru hejuru. Ufite indangururamajwi hariya hirya yakwegera urubyiruko. Tugerageze kurasa ku ntego. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Amazina nitwa Nshimiyimana Methode, nkaba ndi umukorerabushake waturutse mu karere ka Gakenke, umurenge wa Rusasa. Mbere na mbere nejejwe no kuba nageze muri iki cyumba nk'umukorerabushake nkababona, ibyo ndabibashimiye. Twakoze ibikorwa byinshi, si ngombwa ko tubisubiramo birivugira, ariko dufite icyifuzo nk'abakorerabushake kuba twakubonye ni umugisha. Turagira ngo tukubaze, tukugezeho icyifuzo, uduhe n'ubufasha n'inyunganizi. Tujya dusoza nk'amashuri yisumbuye, bamwe tukagana muri tekinike tukiga imyuga, ariko turacyafite imbogamizi. Twumva mwadushyiraho ishuri ry'umwihariko nk'abakorerabushake ry'amategeko y'umuhanda, tukabona perime definitive. Abakorera Perezida wa Repubulika, abakorerabushake ni benshi mu bandi. Ibyo dukorera benshi n'abakorerabushake bagenderamo niwo muhanda. Gusa hari bya bindi navuze byo kugira ngo tumenyane, tumenye abantu ho kuzagira utakari usigara inyuma cyangwa agatakaza amahirwe yarakwiye kubona, nuko bazamukiremo. Murakoze cyane. Barakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze cyane ku bw'umwanya muduhaye. Reka dufate abandi nka babiri batatu. Murakoze cyane. Ubwo turahindura tujye no muri uriya ruhande. Mugerageze mureke twumvikane, reka dusaranganye amahirwe, ntabwo twese twavugira rimwe. Umwanya duhawe reka tuwukoreshe neza. Reka dufatire hariya hirya. Abafite indangururamajwi badufasha. Abafite indangururamajwi, uri hafi y'umujene yadufasha. Tugerageze dukoreshe igihe neza, turase ku ntego. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Gisa Steven, ndi umukorerabushake mu karere ka Musanze, nkaba ndi umunyeshuri muri Ines Ruhengeri. Mbere na mbere ndabanza kubashimira ku mwanya nk'uyu mwaduhaye, duteye ishema namwe. Mfite ikibazo ariko mfite n'icyifuzo. Ubwo
mwaduhaga ijambo risoza umwaka 2023 twinjira umwaka 2024 mwagarutse ku kintu gikomeye muratubwira ngo mwiteze kuzumba amajwi menshi y'abakiri bato mu kugena hazaza h'igihugu cyacu. Nyakubaha Perezida wa Repubulika, nagizemo ikibazo ndavuga ningira amahirwe yo guhura namwe. Nzabaza se iyo murebye urubyiruko. Sitwe wenda turi aha twabakorera bushake, dufite urubyiruko rugeze kuri 65% ku ijana by'abagize iki gihugu. Iyo murebye mubona koko ubwo bushobozi tubufite, cyangwa se nk'uko mwabigarutseho icyo mwifuza twashyiramo imbaraga cyane ni ukubanza twe ubwacu twiteza imbere. Nibyo koko icyo kintu ariko wowe si ureba usanga bimeze bite? Njyewe iyo ndebye mu ishusho yanjye kuko ndacyari mutoya wenda nshobora kuba nabasha kureba kure cyane, ariko iyo ndebye mbona haracyari ikibazo. Icyizere ubwo kibonye kirahari, ikibazo cyo kirahari nyine, turacyashaka kwiyubaka. Muri ya GDP y'umuturage kugeza muri 2050 nk'uko twabisomye mu cyerekezo 2050 bitugaragariza ko umuturage azaba ageze nibura ku madolari 12,000 anarenga. Rero nibaza muri kwa kwigira kwacu mwabidusabye nk'uko mumaze kubitugezaho mu kanya, akomeza kugira ikibazo nkibaza se ni iki twakora twebwe nk'urubyiruko kugira ngo hahantu ahazaza twifuza kugeraho kandi heza tuzaraga abazadukomokaho, abuzukuru ndetse n'abazakomoka ku buzukuru bacu. Ariko ibyo uvuga n'ibyo baza ni bihoraho buri munsi. N'ubu ntabwo urasobanukirwa neza icyo dukwiriye kuba dukora kugira ngo igihugu gitere imbere. Wiga iki aho wiga? Niga civil engineering. Umuntu wa civil engineering ntabwo aba yoroshye, wari ukwiye kuba ubyumva. Ikindi abantu bose nibamara ku bya bindi byose twavuze, buri muntu wese niyumva ari mu nzira yo kwiyubaka, ari ibyo byo mashuri, ari muco, ari mikorere, ari hanyuma bikajya hanze rero bikajya mu miryango muri buri muntu wese ahari kugira ngo akorere kubyaza umusaruro icyo afite, yaba ubutaka, yaba ubumenyi, ibyo ari byo byose kubikoresha kubibyaza umusaruro, yaba mu nganda, yaba ku uwize akaba umuganga akavura abanyarwanda kugira ngo bo guheranwa n'indwara, umuhinzi n'umworozi igihe cyabo bakakimara babyaza umusaruro icyo bafite, ndetse bimwe bigacuruzwa hano mu Rwanda ibindi bikajya hanze, amasoko yo hanze akeneye ibintu byinshi, kuki tutabyaza umusaruro ibyo dufite kugira ngo bijye ku masoko yo hanze? Ibyo byose uriya mubare wavuze urubyiruko rubarwa rugera ndetse rurenga 70%, ariko nakubwiye ngo urubyiruko kuba urubyiruko gusa ntibihagije, rugomba kuba ari urubyiruko rufite icyo rwimariye cyangwa se runamarira n'abandi, sibyo? Ubwo nuba nurangiza amasomo yawe civil engineer urumva uzajya ku isoko ry'umurimo hanze ukore wunguke n'abo wakoreye wunguke. Ibyo rero uko twabibara tubishyize hamwe
umuvuduko wabyo ni uduha gusubiza cya kibazo wabazaga sibyo koze mfite ni cyifuzo gira vuba engineers baratebuka ubundi papa wacu hari cyifuzo nahoze nifuje kuva kera ndu umwana tuvuga ariko umubyeyi wacu His Excellency binakora gera ku ijambo gera ku ngi nifuje kuzabasura mu biro nkareba nibura ibintu mwa murimo mukora bose je munyemereye urashaka urashaka kureba uko azaba president kugutumira nzagutumira uzunsure ariko ntabwo bizakugira president hari ibintu zagomba gukora ngira ngo jyewe ahari nabaye na perezida ku mahirwe ntabwo ari ibindi ubwo ariko nukora neza nka injiniya abaturage bakagira icyo bakubonamo bashobora kuzakugira perezida igihe cyawe ariko ibyo nabyumvise nzashaka uko ngutumira uzunsure cyangwa nzabatumire mwese ariko kubera ko ntabonaho dukwirwa twese ko tungana dutya nzagenda ntumira bake bake kugeza igihe murakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika mwari mwatwemereye gufata ibindi bitekerezo bibiri hasigaye umuntu umwe kwafata hariya hirya fata umwe hano fate n'undi hariya murakoze cyane tujye okay umuntu ufite indangururamajwi nadufashe yegereye umuntu amuhereze urase ku ntego ukoresha igihe neza murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika amazina yanjye nitwa Iradukunda Didier ndi umukorerabushake wo mu karere ka Gasabo maze umwaka umwe ndangije kwiga twashoje urugerero nize hege history economy na geography turabashimira cyane kuba mwaratwubakiye amashuri ya 12 years ngiye niho nashoreje nari mfite icyifuzo cyangwa se ubusabe ngiye ndumva umwuga wanjye w'ubukorerabushake nawukomereza mu ngabo z'u Rwanda ariko narabisabye ubwa mbere biranga ndataha impapuro nziriraho byanze kubera iki sinzi ikintu banyangiye vugisha ukuri nanone wabivuge nanone wabishyize hanze vugisha ukuri agomba kuba hari impamvu kandi urayizi nta muntu washobora kwanga gusa bo kumubwira baratubwiye ngo ni uburebure kuko hari ahantu twanyuraga bakadupima nabyo ntabwo ari byo turataha bagomba kuba barakubwiye ikindi nta kindi bigahitamo icyo gisobanuro kuba ari cyo utanga Excellence nta kindi kintu bigize bambwira naratashye mu buzima bwawe meze neza meze neza nta kibazo kandi mba numva mfite ubushake bwo gukorera igihugu ndi muri department y'umutekano ndashaka kuza nta muntu wo mu ngabo uri hano ko ndeba mureshya se cyangwa unamusumba mumbarize umenye uwo ari we kandi umenye aho byabereye ndashaka kumenya uko byagenze mu by'ukuri mfata details ariko kubashaka kujya kuba bakwinjira mu ngabo igipolisi izindi nzego z'umutekano ibyo ubundi buri wese wujuje ibyangombwa ko hari ibyangombwa bisabwa ntuzibwire gusa ko ari ukugenda ugafungura umuryango ukinjira oya hari ibisabwa
uwujuje ibyangombwa kandi biramenyekana bishyirwa hanze. Hari igihe cyabyo iyo bigeze nta wuhejwe n'umwe. Uwo badashyiramo n'utari umunyarwanda gusa naho ubundi biremewe. Ibyo rero nagira ngo ndetse muzajyemo nabitinyukaga koko mubijyemo mujye muri izo nzego gukorera ubushake, ariko noneho ubwo bushake bufite icyo buha wagiye muri ako kazi. Aha, undi? Undi umwe hano, umuntu ufite indangururamajwi yadufasha agahereza aha ngaha imbere, reka twegere. Mureke twumvikane. Mbere na mbere nshimiye Imana kandi ndanabashimiye ko mfashe microphone. Nje hano inshuro nyinshi nifuza kubagezaho icyifuzo cyanjye, microphone zikancaho, ariko ndishimye cyane kwingezeho. Nitwa Mukandatira Julienne, ndi umukorerabushake wo mu Karere ka Rulindo mu Murenge wa Kisaro. Youth Volunteers yangiriye akamaro mu gihe cya COVID-19, bantoranyije nk'umukorerabushake witwaye neza wahize abandi, bangira data manager w'ikigo nderabuzima cyacu. Nashyiraga abakingiwe muri system. Umeze utyo bakakunyuzaho microphone. Ntabwo ari byo. Murakoze nyakubahwa Perezida. Uguhaye umwanya winigure noneho. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nyuma yo kungira data manager, kuri uyu mwanya ndumva noneho inzozi zanjye zibaye impamo. Biracyaza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nagiyemo mpemberwa AD kandi hari n'abafite A0, ariko kubw'ubwitange ni njye bahisemo. Nanjye mpita mfata umwanzuro w'uko amafaranga ngiye guhembwa ngiye kujya kwiga kaminuza, kuko abahemberwaga revo yo hejuru yanjye bahembaga menshi ngira ishyaka. Nagiye kwiga muri kaminuza ya UTAB Ibyumba, nditanga nkajya niga weekend nkakora n'akazi, ndangiza icyiciro cya mbere cya kaminuza tukiri mu gihe cya COVID, bampa tuhumu ya A1 ndanayihemberwa igihe cy'amezi atatu. Ariko najya kwaka diplome originali bakambwira ko heke yahagaritse gutanga izo diplome. COVID ihita irangira. Mu by'ukuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika, iyo diplome iyo ngize amarembo ansaba icyiciro cya mbere cya kaminuza kandi ndayabona menshi, mbura diplome. Kandi bampaye tuhumu. Wayikoze hehe? Muri UTAB, kaminuza ya Byumba. Ya hehe? Ya Byumba, UTAB. Ah, okay. Diplome narayibuze, nasabaga byibuza ko kubera ko nta kibananira. Minisitiri w'uburezi. Kiriya kibazo ufashe kugikurikirana. Murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ninyibona mfite intego yo kuziga kugeza ku cyiciro cyo hejuru. Minisitiri wamubonye aho ari, musange hari. Namubonye. Murakoze cyane. Birasa nk'aho tutashobora gufata hariya mbonye umwe turangije. Reka dufate umuntu uri hano. Uriya uyu nguyu wicaye hano. Uyu nguyu ku ruhande. Ngaho nawe gira vuba niba uzi kwihuta. Murakoze. Hanyuma umuhe mikoro. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Nsanzimana Didier. Ndi umukoranabushake mu Karere ka Musanze, niga muri IPRC Musanze. Twe nk'urubyiruko rw'abakoranabushake twiga by'umwihariko ibijyanye na tekinike,
tujya tugira ibintu bita amaproje imishinga runaka tugakora umushinga ari nk'imashini runaka ushaka gukora izakemura ikintu bitewe na sosiyete tubarizwamo ariko turacyafite ikibazo cy'uko usanga hari nk'umushinga ufite ugasanga hari kuzama icyo bita ubwenge karemano artificial intelligence wa mushinga wawe bikazarangira ugupfiriye ubusa nta kintu kumariye nk'ubu nange hari umushinga nari mfite uburyo twabyaza umusaruro ku mipaka yacu mu myambukire tukayadukoresha imashini iyo mashini ikajya ikarikira imisoro ibintu byose igahita bikorera ikibazo cya artificial intelligence ni ikintu uko bitaragera ku bantu benshi nyarwo ariko imishinga tugira duhura n'icyo kibazo cyo gukoresha artificial intelligence tukora badufasha ntabwo gikwiye kuba ikibazo gikwiye kuba opportunity ahubwo gikwiye gukemuka yego minisitiri ushinzwe za IPRC ninde niba hari urakoze murakoze nyakubahwa perezida icyo kibazo ntabwo gikwiye kuba ikibazo ubundi abantu ibijyanye na artificial intelligence abantu bariho barabyiga barabyihutisha mu buryo bw'ishoramari kugira ngo bigere henshi bigere kuri benshi murakoze amazina nitwa Patrick Nshimimana nanjye naturutse muri PRS Musanze tuzi neza ko aho u Rwanda rwavuye aho mwarukuye nyakubahwa mwarubahoye mu ngoyi twavuga ko ihute ihute ikibazo nari mfite cyangwa icyifuzo tuzi ko urugamba rw'amasasu rwarangiye rwo kubohora u Rwanda ariko ubaho rurarangira rwo kubohora rwaragabanutse Rand twe nk'urubyiruko rw'abakorera bushake dukoresha imbuga nkoranyambaga twifuzaga ko twakongererwa ubushobozi mu mahugurwa hari abakoresha imbuga nkoranyambaga mu buryo budakwiye mu buryo bwo kubaka u Rwanda twifuzaga ko rero guhangana nabo twifuzaga ko twakigishwa rugamba rw'amagambo rwabananira rute koko ntabwo rwatunanira ariko benshi ntabwo bazi neza ko uburyo bagomba gusubizamo babuzwa n'iki ntabwo babizi neza ntabwo tuzi ikibazo kirimo dukeneye amahugurwa y'ukuntu twasubiza abantu abenshi bafite ikibazo cya interinete abandi bakagira ibibazo bitandukanye by'ibikoresho bakoresha kuri interinete ikibazo gikwiriye kuba gihari ibibazo n'iby'abatataga n'urwo rugamba ngo barurwane twifuzaga ko twakongererwa ubushobozi kugira ngo tubashe kurwana urugamba abadafite ibikoresho bafite ubushake bwo gukoresha imbuga nkoranyambaga bavuga neza igihugu aya udashimije inyama kandi murakoze nyakubahwa ubu ni ukuvuga dutange amatelefoni dutange interineti aya ibyo ntabwo twari twabirenze twavuze iby'abantu gukora bagakoresha ubushobozi bafite imbaraga bakigeza kuri byinshi noneho bikavamo ibyo ngibyo murakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika ntabwo twamara umunsi wose hano yaba byashobokaga ntabwo niyo twafata andi masaha atatu ntabwo buri wese yabona umwanya yego nyakubahwa perezida tubigenze dute rero twasoza ibibazo ni byinshi perezida ibibazo cyangwa ibitekerezo ni byinshi muri benshi navuga ko tubakunda gusa murakoze cyane murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika mukiri hano twabashimira nk'urubyiruko kubw'umwanya mwaduhaye n'iby'agaciro turishimye cyane tubashimiye urukundo mukunda urubyiruko ariko ikindi muri iyi minsi iza turaza kujya duhura kenshi murakoze cyane ndetse duhurira mu turere dutandukanye mu ntara zitandukanye mujye mushaka umwanya aho ngaho twahuriye ibibazo byasigaye cyangwa ibitekerezo bizatangirwaho ngaho cyangwa bizabarizwaho abandi abumva rwose baremerewe cyane
mujye mutega ni modoka ku muhanda. Okay. Murakoze cyane nyakubaho Perezida wa Repubulika.